Umutima wo gufasha ni ikintu cyiza cyane. Nese akimara kwenda Senkwala Tembo. Azi ko ari wowe wari uri muri kiriya gikorwa. None wowe buriya bufasha wabitangiye ute? Twagira ngo uri umuhanzi gusa. Ah, muri makeya. Ndagira ngo rero mbanze mubaze, kandi ndakeka ko tugiye kuganira muri Portugal. Amigo, nós vamos te cumprimentar. Bom dia, bom dia. Bom dia. Como está? Estou bem. Nós está falar com um canal de Ajuda TV. Ajuda TV é um canal que dá aqui em Moçambique e trabalha, fez muito conversa com muita gente, muitas pessoas. Aqui, logo de manhã, nós estamos aqui em Maracuenda para conversar contigo. Mamã, papá, posso falar com a pessoa que está aqui, está assistindo agora no YouTube? E como é que viva, nascer aonde? Posso pegar micros, passar e conversar, eu cumprimentar. Papá não está. Está fariseu. Fariseu, papá. Yeah, teu pai faleceu. Sim. Ah, se viva sozinho. É, aqui é mamã aqui. Mamã está aqui. Ah, viva com, Jacinto. Ok, viva com mamã só. Sim. Ah, assim, nós tapanhou aqui Maracuene, tá pedir ajudas. Agora, posso dizer, pessoa que assiste nosso canal, Canariguê precisa para te ajudar, pode te encontrar aonde? Para ajudar. É para aqui na Maracuene mesmo. E você vive aqui em Maracuene? Sim, vivo aqui na Maracuene. E quanto tempo? Maracuene. Quanto tempo você vivia, nasceu aqui em Maracuene? Sim, qual é tempo? Não sei lá, não estive. Não, qual é? Ok, nós vamos falar com pessoas que assistem esse canal. Qualquer pessoa que quer ajudar essa família que está aqui, para aproximar, de ajudar, não é? Sim. Sempre está aqui em Maracuenda, não é? E a cada sexta-feira posso te encontrar aqui em Maracuenda. É para aqui na Maracuene mesmo. Mamã, tu está com uma Maracuenda uma sexta-feira, não é? Sexta-feira utari Maracuene. Okay. Murakoze cyane rero abakurikiye kanali yacu, tubabwira ko ari Ajuda TV, mwibuka gukora subscribe, mugakora share, mukajya muri comment. Mwumvise ko aba bavandimwe rero ushaka kubaha ubufasha waza kuwa gatanu Marakwenda. Ahanga Marakwenda niho baba bari, wabasha kugira ufite icyo utanga, ufite umutima ubasha gufasha, wagira gute wabegera ukabafasha. Nagira ngo rero mbwire abantu bose badukuriye muri aka kanya, ari abanyamahanga bari hano muri Mozambique, ari n'abaturage ba hano muri Mozambique bafite umutima wo gufasha. Buri wa gatanu mwakwegera aba bavandimwe, aba babyeyi bacu bakeneye ubufasha, mukabasha kubafasha, kuko umutima utanga cyangwa umutima ufasha ni igikorwa cyiza. Niyo mpamvu rero dukangurira buri muntu wese udukurikiye muri aka kanya kugira ngo abashe gufasha, kugira ngo agire gute, agire umuganda cyangwa umusanzu atanga akiri ku isi. Nakagaruka rero ni Ajuda TV na Aimable Sibomana, turacyakomeza, ni byinshi turi bubashe kuganiraho. Hari n'abandi babyeyi tugomba kuganira nabo kugira ngo tubashe kugira gute, tubashe kumenya ubuzima babayemo, kugira ngo n'ubufasha aho bwagaragara hose tubashe kubashyikiriza. Murakoze cyane rero, ni Aimable Sibomana, nakagaruka. Mwibuka gukora subscribe, mukojye muri comment, mwandike comment, mujye mukore share kugira ngo mubashe gukurikira ibiganiro byacu. Ndagira ngo rero mbanze mbwire aba bavandimwe bacu mbasezere. Estamos a agradecer a nossa conversa, sempre tutava kora, tutava kuma Marakwenda, não é? Sim. Hi tshama kwala Maracuene mesmo. A mai, tutava kuma a Marakwenda a sexta-feira, não é? Sexta-feira tano kuma kola Maracuene. Okay, kari mambo. Ciao, ciao. Muri aka kanya ndakeka ko abadukurikiye rero muri aka kanya ndakeka ko cya gikorwa. Ndakeka kiri hafi gutangira, kuko ndabona umukozi umwe mu bagize ye. Abadukurikiye rero muri aka kanya, murabona ko umuvandimwe wacu koko igikorwa abahereza icyo bajya kuba bateka, yarangiza akabaha n'akarefureshiko cyangwa sumu. Ndakeka rero ni igikorwa cyiza rwose umuvandimwe aba yakoze. Ni ibintu byiza rero bigomba guha isomo buri umwe wese ufite umutima wo gufasha. Umutima wo gufasha ni ikintu cyiza cyane, ni ikintu cyiza cyane. Rero urabona ko uburyo aba abikora ni uburyo biba yateguye rwose, n'abakozi be batambuka, guhereza akantu ko kwica inyota, aguha n'akantu ko kuba wagera mu rugo ukabasha guteka. Ndakeka rero nkeka yuko aba bavandimwe n'ahandi hose bajya bari buce biri bugende gutya. Murabona rero ko ari igikorwa cyiza kandi igikorwa tutabura gushima, nk'abantu, nk'umuntu w'umunyamahanga kandi akaba atuye muri kino gihugu, ariko ndakeka yuko twese turi Abanyafurika. Ni igikorwa cyiza rero cyo gufasha. Mbwire yuko abadukurikiye mukora subscribe, mukajya muri share, mugakora comment kugira ngo mubashe gukurikira kandi mubashe kugezwaho byinshi na Ajuda TV. Ajuda TV rero akaba ari televiziyo yanyu ikorera muri Mozambique. N'ubuture rero na akaba ari Aimable Sibomana muba muriho muvugana. Ni byiza cyane rero. Ndabona ko uyu muvandimwe ati nawe tuza kumugeraho kugira ngo tumubaze iki gikorwa yagitekereje ate kugira ngo kibe cyigishe n'abandi kandi kibahe isomo. Ni ibintu byiza cyane, ni ibintu byiza cyane kandi by'ingenzi, ni byiza cyane kandi by'ingenzi, wenda kuko hariho n'ubushyuhe, abantu bakica inyota, bakabasha no kugera no mu zindi nce kugira ngo babashe naho gufata ubufasha butandukanye. Ubwo rero ni igikorwa cyiza. Rero ngira ngo mbabwire ko uyu muvandimwe uri muri Mozambique, igikorwa cyiza rwose yakoze kandi twamushimira, n'abandi mwese bigomba kubabera isomo kugira ngo mubashe gufasha, kuko gufasha ni ibintu byiza, ni ibintu byiza. Rero ndakeka ko abadukurikiye muri aka kanya rero ndakeka turi bugere no ku muvandimwe, tubanze tunamubaze se iki gikorwa dusanzwe uri gukora wagitekereje ute, cyangwa umutima wawukuye he, cyangwa bya bindi bavuga ngo umuco nyarwanda burya ngo kera barafashanyaga. Ndakeka rero ushobora kwegera umwe mu bakozi b'uyu muvandimwe, abasha kumubaza uburyo iki gikorwa bagitekereza muri make. Estamos aqui com um jovem bonito aqui. Estava a entregar esse vovô mamanas. Yeah, nós vamos conversar contigo. Amigo, nós chegou aqui nessa loja de cantor. Chama, não, primeiro, como te chama? Sou Batista Carlos Molovi, trabalho aqui no serviço de John Boy, vivo em Gaza. Ah, esse loja é daquele cantor chama Jenny Boy. Agora, hoje é sexta-feira. Aquele serviço estava a fazer é o quê? Vovó que não consegue fazer nada, não aguenta nada, tipo, tem menores controle de vida, sei lá o quê. Já não consegue trabalhar. Não consegue trabalhar, não consegue nada, né? Para ir na machamba, não consegue. É, agora, como eu já te vi, você ainda é jovem, um jovem bonita. Agora, qual é a mensagem posso lançar um moçambicano, estrangeiro que está aqui em Moçambique, que precisa ajuda, pessoa da igreja. Agora, esse coisa para ajudar esse vovô, qual é a mensagem você pode? A avançar para outras pessoas para a seguir teu patrão, não é? Esse coisa trabalha, teu patrão está a fazer. Agora posso lançar uma mensagem para pessoas de fora saber. Essa coisa é bom para a pessoa ajudar esse vovô. O John Boy ajuda as pessoas, consegue ajudar os avós que não aguentam nada, só que é. Muito obrigado esse jovem que trabalha nessa loja de Jenny Boy. E aqui a nada vamos entrar aqui dentro para conseguir falar. Aqui está aqui outro jovem de. Como te chama? GW Sombra. É, Sombra. Você também trabalha aqui nessa loja de Jenny Boy? Claro, trabalho aqui mesmo. Agora, não se vi você a entregar refresco, esse vovô, você não me deu nada. Tá vendo? Agora, essa ajuda estava a fazer esse vovô. Posso dizer, esse moçambicano, estrangeiro que vive aqui em Moçambique, ajudar esse vovô é muito importante. Claro, é muito importante ajudar os mais velhos. Bom, é o que queremos. É isso, é tudo. Ok, é muito importante para ajudar esse vovô, não é? Sempre precisa. Ok, agora, você nasceu aqui em Maputo? Claro, sou daqui de Moçambique, nasci aqui em Maputo, sim. Ok, o Tsamakui? Eu vivo aqui no Agostinho Neto. Yeah, vivo aqui, Agostinho Neto. Claro. Agora, Agostinho Neto tem vovô também que precisa de ajuda? Claro, tem muitos velhos idosos que precisam de ajudas. Claro, acredito que em toda a parte de Moçambique ou pelo mundo inteiro há velhos, há idosos que precisam de ajuda. Agora, posso lançar uma mensagem para jovem? Você ainda é jovem, ainda tem força para trabalhar. Posso lançar uma mensagem, um pequeno palavra, não é? Para esses jovens, ainda ter forças. Não se posso fazer o quê para ajudar esse vovô ainda não ter força? Posso lançar uma mensagem para os jovens? O que eu deixo ficar para todas as jovens é o seguinte: tem muitos idosos que precisam de ajudas, vamos a trabalhar para ajudar os nossos idosos, são os nossos pais, nossas mães, acredite. Vamos fazer tudo o meu possível para ajudar. Ok, muito obrigado, muito obrigado, muito obrigado esse jovem que trabalha aí no Jenny Boy e lançou boa mensagem para jovem, jovem daqui em Moçambique, esse jovem estrangeiro que tem bom coração para julgar esse nosso vovô, para conseguir apanhar qualquer coisa para comer, para sustentar essa família, tá bom? Certo. Ok, muito obrigado. Agora, posso cumprimentar a pessoa que assiste esse canal, Ajuda TV. Não posso esquecer de fazer subscribe, like, comment. Posso cumprimentar a pessoa da tua terra, famílias, teus amigos, aqueles pitas, não é? Yeah. Vai cumprimentar, pai. Mando cumprimentos para toda a minha família, principalmente para a minha família em Deve, para todos por aí em diante. Subscreva no canal John Boy a Cena. Ok, muito obrigado, muito obrigado. E vamos agradecer esse jovem que trabalha aí no John Boy. E volta sempre no Ajuda TV, é canal daqui a Moçambique. Nós vamos aproximar as lojas de Jenny Boy. Vamos conversar com o Jenny Boy para sobre esse trabalho bem. Ele está feito para ajudar esse vovô que não tem nada para sustentar famílias e para conseguir viver como ainda idade ainda não tem muitas forças. Vamos aproximar. Não esqueça de deixar like, comente, fazer subscribe nesse canal. É Ajuda TV sempre, é Emabra Manas. Vamos lá na loja de Jenny Boy conversar com ele. Tchauzinho. Abari badukurikira rero nk'uko twababwiraga ati twagomba kugera mu iduka ry'uwo muntu tukareba se ni muntu ki, ese yitwa nde, turageze dusanga ahubwo ni umuntu twari tuwe tuzi kandi ari inshuti yacu. Jenny Boy, Jenny Boy. Komera cyane. Ajuda TV. Amakuru ni meza. Umva twari turi hano hanze tutazi ko ari wowe wari uri muri kiriya gikorwa, none wowe buriya bufasha wabitangiye ute? Twagira ngo uri umuhanzi gusa. Muri makeya ibintu byose nakubwiye ko mbikora. Waratubwiraga ngo ugiye ku kazi gucuruza, twari tutaramenya ahantu ucururiza ariko ubonye ko tuhageze. Murahageze kabisa, nanjye birantunguye ariko ni byiza cyane bushize ko twigeze kuganira. Nkababwira ko nkora mu gace ka Marakwene mukaba munangezeho nta kibazo rwose twaganira. Rero twarebye uburyo ukora igikorwa niko. Uriya mutima wo gufasha bari abatishoboye cyangwa abageze mu zabukuru nk'uko mu Kinyarwanda babivuga, wabitangiye ryari? Ndatekereza ushobora gutangira wibwira abantu, noneho ugasubiza utubazo duke turimo kubaza. Murakoze cyane, Ajuda TV. Mu by'ukuri igikorwa cyo gufasha ni igikorwa nakuze kimbamo, ntabwo mbitangire hano muri Mozambique gusa, n'iwacu mu Rwanda nari nsanzwe mbikora, ariko kuva nagera hano muri Mozambique icyo gikorwa cyo gufasha nahise ngitangira, dore yuko hari abantu baba bakuze badafite imbaraga zo kujya gukora, bikaba ngombwa yuko bitabaza abantu nkatwe bakora cyangwa se n'abandi. Rero ikintu cyo gufasha muri rusange muri twese byakagombye kuba biturimo mu mutima wacu, wo twumva yuko natwe turimo turagana mu zabukuru, ejo cyangwa ejo bundi natwe abana bacu batugoboka cyangwa se n'undi muntu, ntawe umenya aho bwira ageze. None Jenny Boy, natwe nk'abantu byagiye byakoze ku mutima, wenda nta guca ku ruhande, waba usengera muri iri torero? Murakoze cyane. Mu by'ukuri njyewe ndi umukatolike, nsenga ku cyumweru. Okay, umuvandimwe wacu yatubwiye ko uri umukatolike. Ndakeka ko none na kera uri umukatolika mwajyaga mufasha abantu? Mu bushobozi buke umuntu aba afite, byanze bikunze urugerageza gufasha utwo ufite ukadusangira na mugenzi wawe. Burya icyo ufite icyo ari cyo cyose ukabasha, niba ubonye akantu gatoya ukabasha kumanyuriraho mugenzi wawe, yaba umugati, burya nta kuba utagize uba umufashije, kuko hari abantu benshi benshi cyane badafite imbaraga zo kuba bajya gukora. Abantu benshi ubona nyine batishoboye, ugerageza kubafasha, kuko gufasha ni umuco mwiza cyane, twese twakagombye kubigenderaho tukajya dufasha abantu batishoboye, dore ko niba ufite imbaraga ubu ngubu, ejo hari igihe ntazo waba ufite. Ubwo rero natwe tugomba kwiteganyiriza imbere hazaza. None wabwira iki rero? Umaze kutubwira ko uri umukatolike wa muri kiliziya, mwagendaga mwafashaga abantu benshi, kandi wakuze ari byo bintu wakuriyemo. Nk'uko rero mubibona rero, murihangana abadukurikiye muri aka kanya, mwibuka gukora subscribe, mujye muri comment mutwandikire, mukore share. Umuvandimwe wacu rero twamusanze ari mu kazi, muzamwihangana, tuzatumubaza ikibazo ariko abashe anatendere n'abakiriya, igihe cyo kwita kwakira abakiriya. Muratwihanganira rero kugira ngo nazarangiza kwakira abakiriya, abakiriya bamaze gutambuka, tujye twongera tumuhe mikoro atubwire. Niko rero akazi hano gakorwa. Twebwe ikintu cya mbere ni umukiriya, kuko umukiriya nuba wazi umuntu aba yazindutse aricyo cyamuzanye. Abadukurikiye rero muri aka kanya, Ajuda TV, nk'uko mwabibonye, turi hano Marakwenda. Marakwenda ni agace kari muri Mozambique, cyangwa ni village cyangwa city. Ni ahantu heza cyane rero, abari muri Mozambique ko barazi ko hitwa Marakwenda. Niho twagiye rero kuganira n'umucuruzi, umucuruzi wacu. Impamvu mvuga yuko wacu nuko ari umunyarwanda, ariko ni umunyafurika, ni n'uwa Mozambique, nabyo byose tugomba kubivanga. Abamaze kutubwira rero byinshi, niyo mpamvu hari n'utundi tubazo tugiteganya kumubaza kugira ngo tubashe gusoza uruzinduko rwacu twakoreye aha ngaha. Ni uko rero ubona acyakira abakiriya, aracyakira abakiriya rero, kuko ntago twamuhata amagambo atabanje gukora umubyizi we wamuzinduye kugira ngo abashe kuwusoza. Niyo mpamvu rero tuzaza tumubaza ari uko abakiriya bagabanutse. Nibutsa rero gusuhuza abantu bari hirya no hino b'inshuti za Juda TV. Mbere na mbere nahera kuwo bita Zigi 55, uwo bita Zigi, ariko ntabwo ari 55 wa wundi wa kera munsi, n'undi Zigi nawe uba Marakwenda, nawe twamusuhuza. Nkasuhuza n'abandi b'inshuti za Juda TV bari Zimpeto, nabasuhuza cyane rero. Ntibagiwe uwo bita Karemera ya Karemera, nawe aba ari hara Zimpeto. Kirofas nawe ari Zimpeto. Nkasuhuza n'abandi benshi bari hara Zimpeto, Mbabazi. Nawe uri hariya mu isoko, nawe nkamusuhuza cyane, nkasuhuza n'abandi nabo bahari nabavuga, nkasuhuza Aline, ni umukunzi nawe wa Juda TV, nawe namusuhuza, comment ziwe tuba tuzibona. Nkasuhuza kandi abadivantisite bo ku munsi wa karindwi, ejo ngo muzagire isabato nziza. Ngasuhuza n'abapantekoti mwese aho muri hose, namwe mbabwira ko iki cyumweru tuzaganira kuko dufite ubutumire bwanyu umuvandimwe tuzaganira. Ajuda TV rero kandi nanone nigasuhuza uwo bita Saidi Abedi, ni umucuruzi nawe, akaba n'umuvandimwe uri hariya Zimpeto, tutibagiwe inshuti kandi ikaba n'umuvandimwe bita Felix batazira Musadi. Felix rero nawe turagusuhuje kandi tukubwira ngo wihangane. Ajuda TV yifatanyije nawe mu kubura umubyeyi. Ni ukuri ni ibintu kubyakira biba bibabaje, ariko wumve ko Ajuda TV nka televiziyo yacu twifatanyije nawe kuba warabuze umubyeyi. Ni ukuri komera. Tutibagiwe rero mukuru wawe kandi akaba na mukuru wacu uwo bita Manuel Oversize, nawe aho uri tugukomeza kugira ngo wihangane mu kubura umubyeyi wawe, kandi Imana twizere ko izamutuza aheza, kandi nk'abizera twizere ko tuzongera kumubona. Aba bakunzi rero bose bazi Imbeto ntabwo nabarondora, ni benshi baba badukurikiye hano Magwanine, Liberidade, Zona Verde, Tetreje n'ahandi henshi, tutibagiwe Bobori Manyisi, bose baba batwandikira batubwira ati mujye mudusuhuza, namwe tuzabasuhuza rwose. Ajuda TV rero dukomeje rero turagira ngo tubaze rero umuvandimwe wacu yamaze kutubwira ko ari umukaturika. Ese wabwira iki abandi basengera mu yandi matorero nka za ADEPR, abisilamu, wababwira iki? Kuko uyu murimo ukoze tujya tubona unanditse no muri Bibiliya, wababwira iki? Uyu murimo yanditswe no muri Bibiliya. Mu by'ukuri ikintu kijyanye na Bibiliya ntabwo ngisoma cyane. Rero ikintu nagira inama aba ADPR cyangwa se abayisilamu, abayehova, abakatolike, ushobora kubona n'umukatolike cyangwa se uri mu isilamu cyangwa se uri mu ADPR ariko nta mutima ufite wo gufasha. Mu by'ukuri inama nabasha gutanga ni uko twese twibumbire hamwe, tugire umutima ufasha. Ejo ni njyewe, ejo ni wowe, ni umwana wawe. Gufasha bitubemo, bibe nk'intego yacu ya kimuntu. Rero murakoze cyane Ajuda TV. Musanze ndimo gukora, murabona ko ndi mu kazi, ariko nta kundi byagenda. Niba mwaje muje mwumvishe inkuru ko hari abantu mbasha gufasha, bakaza hano buri cyumweru, buri wa gatanu baba ari ahangaha, nkagira akantu mbaha ako ariko kose ariko bakakabona, buriya ndakeka ariyo mpamvu mwaje kunshaka kuri izo mpamvu. Rero mu by'ukuri Ajuda TV murakoze cyane, kandi namwe muba mwakoze urugendo rukomeye, mwavuye kure, mu by'ukuri ndabashimiye. Arakoze cyane rero inshuti yacu, ngira ngo abantu benshi bo kuri Ajuda TV baramuzi, yitwa Jenny Boy, akaba n'umuhanzi. Impamvu twaje rero ni uko twe ntabwo twari tuzi ko ajya akora ibyo byo gufasha, twari tuzi ko ari ubuhanzi, namwe murabizi abahanzi bya bintu byabo by'abasani bya hip hop, twari tuzi ko ari ibyo akora byose, ariko twasanze hari n'ikindi cyihishe inyuma kandi cyiza cyo gufasha. Vou te perguntar uma coisa, Jenny Boy. Você é cantor, não é? Agora, pô, quando faz essa coisa de ajuda, ajudar vovô, de dar qualquer coisa para tomar, vir a entregar o refresco. Agora, aquele refresco é refresco bebida, tem açúcar ou como é? Obrigado, Ajuda TV. Se eu sou cantor, começou anos atrás, estou aqui na Moçambique, mas começou quando eu estou na Luanda, na minha tela. Agora, quando eu estou ajudando a pessoa, na minha coração está aqui dentro. Às vezes vê levar carris, chapéus, refresco, as coisas diferentes, cada dia anda a trocar, depende do dia. Pode chegar aqui quando já preparou uma coisa para entregar para ele. Refresco é refresco, não é bebida. Refresco, empresa de faz refresco, sabe que está lá dentro, é refresco. Refresco é refresco. Eu não sei estar lá dentro, mas é refresco. Ok, agora aquela outra estava entregou coisa de Vi de cozinhar como. Agora, cada semana, hoje vi. Entregou patinha, não é? Ah, hoje entregou as patinhas mais refresco. Ah, outro semana, quando chegar aqui, vamos preparar outras coisas, matapiche, as flangos. Ah, assim, anda a mudar cada semana para conseguir entregar esse vovô. Está a pedir. Nós também temos que ajudar a pessoa e mamata a ver quando nós estamos a crescer, está a aproximar mais à frente. Nós temos que ajudar a pessoa sempre, ficar no coração das pessoas. Ok, muito obrigado, muito agradecido, Jenny Boy, cantor de ruandês que está aqui em Moçambique. Agora, Jenny Boy, agora, esse teu vizinho, você tem vizinho aqui que tem lojas, que tem mercearias. Agora, quando esse vizinho te ver, você a entregar coisa para ajudar pessoas, não te pergunta saber, Joe, essa coisa está a fazer, aprender aonde, não te pergunta, não fica preocupado esse teu vizinho? É, obrigado. Vizinho pergunta, mas cada pessoa sabe que vai fazer. E não precisa entrar com a pessoa, perguntar as coisas que está a pensar. Nós, as coisas que está a pensar, tem que ficar dentro do coração para ajudar a pessoa. Nós não podemos olhar outra pessoa está a ajudar ou não. Você sozinho tem que ver as coisas pode aguentar para ajudar a pessoa. Agora, nesse momento, Jenny Boy, como cantor, como vendedor, você está aqui a vender, agora hoje não tá a cantar música. Ah, ajuda TV. Sim, hoje não está a cantar música porque agora estou na loja, está a vender. Às vezes, quando estou a cantar, tenho eventos, casamentos, mas esse vem no sábado ou domingos. Outro dia fica na loja. Todo dia não é música, só tenho que preparar outras coisas para conseguir apanhar a vida mais à frente. Yeah, para conseguir ajudar esse vovô. É isso. Ok, muito, muito obrigado, muito obrigado. Agora, Jenny Boy, nesse momento, nós, como Ajuda TV, não é? Como Ajuda TV sempre está aqui. Agora, nós vamos sair com qualquer coisa para nós cozinhar. Ah, ok, desculpa esquecer para dar uma coisa. Aqui tenho qualquer coisa de pode dar como Ajuda TV. Vem me visitar, tenho águas para conseguir beber. Você como andou muito para vir aqui em Marracuene. Deixa ver aqui na caixa, acho que ficou matando água você para matar cedo. Você. Yeah, muito obrigado, Jenny Boy. Estamos a agradecer. Vamos ganhar agora uma coisa para tomar. Yeah, muito obrigado, muito obrigado. Vamos entregar, cameraman, vai aguentar um pouco. Aguentar um pouco. Vamos a beber essa água de Jenny Boy. Jenny Boy é nosso cantor. Yeah. Muito obrigado, muito obrigado, muito obrigado. Agora, Jenny Boy, nós vamos terminar nossa conversa a tempo. Vamos dizer, pessoal que está assistindo esse canal, é Ajuda TV sempre. Não deixa fazer like, comente, fazer subscribe para conseguir sempre ficar junto conosco. Pode, desculpa. Yeah, vamos atender o cliente primeiro, para nós terminar nossa conversa. Nossa conversa com esse cantor e o vendedores daqui Marracuene, da Jenny Boy, para nós terminar a conversas e vamos a ver como atende cliente muito bom para a pessoa voltar sempre. Abari badukurikiye rero mbabwira ko twebwe indimi zo tugomba kuzivanga kuko hari benshi baba bumva mu Kinyarwanda no mu Giportugal, byose tuzaza tubivanga. Jenny Boy nese, muito obrigado, murakoze cyane. Rero nk'uko mwari mudukurikiye muri aka kanya, tubabwira ko ari Jenny Boy twari twagiye kureba. Bari batubwiye ko ari igikorwa cyiza ajya akora, ngira ngo mwiboneye kandi mwihereye ijisho, abwira yuko abantu bose mwumvise ubutumwa yatanze kandi bwiza. Abantu bose bari hano muri Mozambique, ufite icyo afite icyo ari cyo cyose, si ngombwa ko ufite iduka, icyo ari cyo cyose wagisangira na mugenzi wawe. Mu by'ukuri nk'uko twe turimo tuganira, turimo dusangiza n'abakunzi b'Igiportugal, burya dore ko turi muri iki gihugu cya Mozambique. Mu by'ukuri umucyo wo gufasha wakagombye kutubamo twese muri rusange, tukumva yuko ejo cyangwa ejo bundi uwo uri gufasha ndetse umwana we yazafasha n'uwawe, muri make tukisanga dufashanya, ejo ni njyewe, ejo ni wowe. Murakoze cyane, Ajuda TV. Ya, nakagaruka rero, mwibuka gukora subscribe, share, mukore mujye muri comment mutwandikire, kuko n'aya makuru ya Jenny Boy ko afasha abantu twayabonye muri comment, biba ngombwa yuko tuzinduka tukaza kureba koko icyo gikorwa abantu baba batubeshya cyangwa. Niyo mpamvu murabibonye rero ko natwe Ajuda TV rwose twaharaye, ariyo mpamvu twabaje no kuganira nawe. Jenny Boy rero, urakoze kutwakira, urakoze ku mazi rwose uduhaye, kandi amazi água é a vida, não é? Agua na mahasha muri Africa. Ya, é água de Namahasha, água de Namahasha é daqui Moçambique.